Birikanyiregure. Birikanyi, si wowe mbaza. Dore ishyano niko nzaba ndi. Kuki wazanye ikiragi mu rukiko? Kenya ryikobote irashaka irindi rwose. Ariko si aho ntahereye mfundikanya, amaherezo azaba ayahe? Ese ubundi naregura iki ko nkubitira abana kuryama bahu nakumira rwose? Yewe, birababaje kubona twicwa n'inzara kandi twarahinze nk'abandi. Aho nahereye n'iri shyano ry'ikote, ariko si nyirayo aho wahereye witora izo nda, aho uzageza hehera? Yawe reka nze nguhe iki gipantaro cyanjye untorere, ziriwe zinshiha zokabura uko zigira. Ewe andi. Yewe. Andi. Hamana icyo cyororo cyawe. Rega ntugire ubwo Yewe. isoko rekeye. Aho waguriye ntiwahenzwe. Ubwo abandi borora agatungo kabaho ifumbire, rero ni ukorora ibyinshi. Ariko mbirika, rya tabu uherutse kugurisha, ntuba waraguzemo agahena wo kuyamarira mu kabari? Ndakwiyamye wa mugore we. Nakagura se ko nagaterekereza umuzimu wa sogokuru uhora ntera buri munsi ari utwanitse kuri aka gasi? Ariko nk'ubwo abagore mwabaye mute kuko ye? Mbabarira de, ngirwa dusaka twabonye mu gushize ntitwabaye akara kajya he umutereka intango ngo uramuha umuganura? None se? Ariko uwo mukurambere we utanyurwa ni mukurambere ki? Harya ngo arashaka amanyama ha? Niko ye, ubu iyo witegereje ubona bwaki itatwugarije? Ibintu byose twahinze warabimaze, warabimaze uterekera ngo urashaka abakurinda ubutindi. Aha nzaba mbarirwa, inkuru iragenda. Ariko se, ariko nyirahe, uretse n'umuzimu koko, umuntu muzima we, umuntu amuhaye akaboga bigenda bite? Ha, ngaho byirengagize ndebe ko uzashyira ingobyi mugongo. Ye tugomba kugura ako gahene tukakabagira sogokuru, akagasangira na binego bya Kajumba, agasangira na Nyabingi bya Kagarama, bagahosha impagarara ziba muri iyi nzu. Aha. None se sibyo? Ngaho komeza uta igihe. Yewe rwose ibyo ngiye kubivamo, ngiye kubivamo niyegurira uwandemye azandinda. Ngweke. Sha ngaho uzagenda urebe ko umuzimu wa sogokuru atagutsinda ku gasozi. Amahane urayobewe kandi urayobewe. Erega nyabusa na Nyabingi wenyine ntiyakurebera izuba. Reka njye kwirebera Rutikanga hariya ndebe ko nanywa aka gafumbire nzitereshereza agatsina hariya ku irembo. Ariko rwose wabuze n'uwo wakwinginga byibura ngo dutize agatungo kaduha ifumbire koko tweze kimwe n'abandi? Niko. Wumva ubwatsi burahari, ni iki rwose gituma utamushaka? Uzi ko unyibukije? Dore ejo ndi mu kabari hariya kwa Ntuza, kwa Seruteganya, nahabonaniye na nzaba ndora, anyemerera ko azandagiza intama kandi akazanziturira. Hiyi ikibazo kiri ubwo ifumbire ntizaboneka se? Reka ngende ahubwo. Yewe we, yewe ngaho genda, yenda wamusangayo. Nibyo. Yewe. Reka nihute ahubwo ndasanga n'inzoga bazimaze mu kabari nkabwirirwa. Niba wabona kubera tugize kunkopa amahirwe, yewe tukabona ako gatungo. Natwe tukagera mu murima nk'abandi, aho twahereye ducika amaboko ntacyo dusarura. Yewe, tugize amahirwe akayituragiza, yewe nayizirikaho, nkayahirira, nkayivomera, wenda nkanayuhagira. Ntabwo yarenga umutaru pe, kugira ngo hatagira ihunguru na rimwe riducika. Urutoki rwa Narisise rumeze neza kuko rufite ifumbire. Yewe aha, nzabigira aho ryarira. Yewe Kanyeshyamba, we Kanyeshyamba, sha umbangukanira ikoti, umbangukanira ikoti. Ariko itera ry'ahangaha ryo risigaye riteye ishozi, bagiye bagura yaho sibo barishajishije. Sinsanga abana rumazeho hari niko ye. Mwiriwe, mwiriwe. Uraho aha, ese ndayibona ntimwayimaze? Niko ye, ndebera ka gacumu. Wewe washyizemo amacupa angahe? Ataraba arimo yuzuye nteretse. Ariko wabaye no kuri iyi. Oya, reka, reka, reka. Nzi turya na. Oya, reka, ariko uretse kumvugisha, mbanze nanjye nshyire ku nkingi z'umutima none. Yewe nawe ukaba wanywe hashize inyota. Bashomeje hose. Musomyeho, ariko abavumbi ba hano babaye igitangaza. Nibaguha iryawe. Ariko Nibaguha iryawe, tazaba bagira ngo umudamu namwimye muhirye. Baraguhaye. Dushaka aho mwatapfuniye amazi koko, inyota ntimurayishira. Ahubwo. Ko twerere dutikura amazi, numva nibona koko ko ijoro rijigije. Naho rwose mushinga Kanyamurangwa. Imibare yanjye. Inzoga nyayigira nawe utangiye gutera. Kagacuma karatobotse, ariko rero burya mbabwiye, Akira. Wagushyiramo kandi. Oya, babona rwose ijoro risa nk'irinyereyeho. Ijoro riraje. Riranyenyereyeho, kandi mu by'ukuri numva n'amazi y'urugamba aramfashe mbirikanye. Ndandaye ndatashye, ndandaye ndatashye, ntibugiye kunyuraho ngo amanywa izuba rindasire, amanywa atangaze. Uzagaruke ejo. Ye, ngaho musigaye mwirwariza. Yahirwa, yahirwa, umugore nawe w'amarembo ari yahirwa, ariko nawe imyugariro bakaterwa arangiye. Yahirwa we, akugemberekanya, ariko rwagwa rwari rwengetse rwakatsindwa n'agasani. Yabaye uyu mugore utega amabuye mo kagira Imana y'u Rwanda, nimujya mureba. Hirwa simusange muri yanzu mugore wanteze amabuye, wanteze amabuye. Buriya yarabitekereje, yarabitekereje, ariko si inzoga anyweye cyangwa nasogonye. Naranyweye, naranyweye, naranyweye pe. Twaraye tunywa yeee twere niko yewe. Nyirahirwa we, Nyirahirwa, Nyirahirwa, amazi hamwe aho nahamagare kingura. Nyirahirwa, ubwo ari umubikira azi ko ntagibonye mbirikanye, ko nanyweye se agira ngo kingura. Nyirahirwa we, imugeze niba Nyirahirwa yimuge. Yewe Nyirahirwa, niba ugemberekanye watashye kingura, ariko iramereye kingura, ariko nze kuba imbere y'iwanjye ya mugore w'umubikira nimbirikanyi nimbirikanyi niko ye. Niko yego, umvugiriza induru ntayo wanjye kubera iki? Yewe nzembere kanye ndare nsigaye ngeri wanjye mbyuka, ariko ndatashye mbere kazi. Kinga kinga. Bayo tujya guhinga, bayo tujya guhinga, bayo tujya guhinga. Umva rero, ndabona tutagisohokanye, uzajya urara wasinze, uramuka wacitse intege, unanirwa kujya guhinga. Ubu urabona tuzakizwa n'iki koko? Harya ngo nuko duhinga ntitweze? Ubu urabona ko ibyiza ari uko twabireka? Uramenye wa mugore we, aho nta bazimu bakuntereje, hari ibyanjye mba ndya, hari uwo mba nabyibye. Umugabo nuwicarana n'abandi mu kabari bakungurana ibitekerezo di. Urumva nkubwire, ndetse jya uhinga wenyine, nicyo nakuzaniye. Cyanansakurishije none ingoma ziradodora mu mutwe, wagira ngo ni abakaraza bo mu biramba. None se wanzaniye kungira igikoresho? Ubu urabona aka kaboko kanjye konyine ariko kazatunga uru rugo? N'uwaba yaraguzwe indege di ntabwo yakwemera uyu muruho. Shwe! Ugeze ngo ukinyurahe? Ngo akaboko kawe konyine ntubizi, ni wenda ugere ko nakaguru ntibikure n'usubire iwanyu. Ese ubundi simana wagize ntiwari uheze ku ziko? Baho yemwe, nakoreka noye kwiha rubanda, numva hari n'abasuhuza. Muraho. Mukomere. Yego ye. Mwaramutse. Mwaramutse Nzabandora. Yego. Mukomere. Mukomere. Niko Nyirahirwa we. Nyirahirwa. Ndakumva. Zana Nzabandora agatebe. Muraho. Muraho. Yego. Mukomere. Yego namwe. Aka gatebe. Murakoze. Nyirahirwa we. Akira ibiziriko. Turaho iki se ku izuba ritumaze? Ngengerwa dushimbore nahinze hariya mu gacyamo me izuba riratsembye. Yewe ibyo birasanzwe kuri igihe cyaryo se. Cyakora nsigaye mbona hatutumba rwose, ubanza ishaka kugwa. Wagira kutagira agafumbire, utwo wanjwe izuba rikaduhitana, twazabaho dute? Yewe dupfuye nk'abarenge. Harya ngo niba bapfuye batondekana bajya kumanura imvura, cyangwa ngo bagurane imbwa ibijumba. Ibyo tubyihorere, none se ko atari ukumwe? Ibyo erega ngo Imana itera amafi itera n'aho bahahira. Maze rero mbirikanye. Ndakumva. Tugarutse kuri cya kibazo kimwe twavugaga, mbwira yuko ukeneye agatungo, hanyuma ko ufite ubwatsi. Ndabufite rwose. Ari nakuzaniye udutama rwose, dusize hano hepfo y'urugo. Nzabona. Bijya inama mama ntamurekeze. Uri utica umugambi koko. Maze uko nakubwiye, isambu ndayifite, ubwatsi burahari. Do reba hariya mu kabande hose, aho muri icyo kibaya hose ndahabona. Aho niki ukambuka ugakuka hariya hakurya hose ni jewe. N'uyu murenge wo hepfo abatuyeho bose aha ngaha ni jye wagiye ubatuza, abandi ndabati. Ubwatsi ndabufite, ni ikitabuze rwose. Zishake zibe n'ijana uzazizane, ntizizabura ubwatsi ndakurahiye. Wagize ngo ni inka n'intama. Nazo ni nziza. Ikidashobora kubura haba mu kabande haba mu migende, nzajye kubwahira nta kabuza rwose. Intama eshatu ntizizananira. Oya tugize amahirwe rwose, urumva zizanura. Ibyo ndabishimye, kuziragira rwose ntabwo bizananira, n'ubwatsi ndabufite. Ariko se Kuzanziturira zibyaye kangahe? Ubundi rero mu muco wa Kinyarwanda, iyo itungo ribyaye kane, iya gatanu iba iyuragiye. Ibyo kandi ubigirirwa n'inshuti magara. Nanjye niko nzakugenzereza, niko n'inshuti yanjye. Ngo ibyaye kane? Ngo ibyaye kane? Niko nzaba ndo harya ubwo intama ibyara kane mu myaka ingahe? Umva rero nkubwire, uzanze ture nibura iyaka iya kabiri. Ariko uguze ikibazo cy'amatungo kuri iki gihe. Nibitaba ibyo ngibyo, wenda uzijyane rwose, nzahebe nipfire mbirikanye. Ntabwo uzi ikibazo cy'amatungo kuri iki gihe. Ndakizi, ariko n'ubwatsi buraruhanye. Urabizi ko ufite ahahinga ateza kubera kubura agafumbire. Nakubwiye ngo ariko n'ubwatsi buraruhanyije. Ikibazo cy'amatungo rwose kirakomeye. Oya, twiruhanya, reka twumvikane cyangwa se uzijyane. Niba uzanze iturire yaka. Reka naye kukugora, uri umuvandimwe, ndabikwemereye, nzakuzitura ku bwa kabiri rwose. Reka naye kukugora, uri umuvandimwe. Yewe, reka ahubwo njyewe nananyaruke. Nibyo. Hari abandi bantu bari bantegereje, no kumperekeza wenda si ngombwa. Nzajya ngaruka nsura ayo matungo yawe. Ngaho nyaruka, nta kibazo. Ariko nizibyara uzantumeho. Uzantumeho nze ndebe. Mukama, ndajya kuzana utuzi two guteka nyabo. Akiri utabuke. Yakubaye. Kararyoheye bahungu, ruzashya ejo. Kanyi, Kankindi. Karame. Nzanira rya kote njye mu nama. Urabona amasaha atangendanye ahubwo. Kayagera. He, azimaze kubasa. Mfasha n'iki kibazo cyane. Ntabwo ntacyo ribaye rega. Igitabo kimwe kagira Imana mwe. Oroshya di. Oroshya, oroshya. Taremo kagira Imana. Enda di. Enda ntura di. Amuture muture. Nuko. Igitoki. Reka nkwereke kigire gutya. Uze kuza winjire. Ndashaka itabi, ndashaka ibiri, ndashaka imbasi, ndashaka ifaride cyangwa ipaki. Ndashaka ipaki. Ko abaguzi babuze si uyu munsi byagenze gute? Noneho n'abanyakigali banabuze. Ariko sha, ahubwo baraguhangaye ko. Ariko se twari tubivana i Kigali, ngize Imana ndamubonye. Yewe mada, igitoki cyanjye akeza karigura, nawe urabibona rwose. Urumva, akeza karigura rwose. Igitoki cyanjye urama 6000, 6000. Ndaguha amafaranga 800. 800, mada? Nyumvire, nyumvire. Kigira amafaranga. None dore, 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 ariko twumvikane, nk'umuri hano iwanjye yaragowe, hari igihe se. Kiriya ayo ushaka, nanjye mvuze ayo nshaka. Noneho twoye guhendana, nka 2000. Oya, mfite ntayo nakuramo. Ndashaka kudahenda abaturage. Kudahenda abaturage? Ariko umuntu umuhinzi yazazamurwa n'igiki koko? Ntazamuka nyine, turagira ngo tubone icyo. Nk'ibyo 2000 rwose ntacyo bitwaye rwose. Niko ye, nyumvira. Abahinzi gato gato. Tuzashyira umugongora indejuru nako. Ntabwo mbahenda. Dukize. Ariko umuhanga. Mwaye cyabiri. Namwakaga ibi. 2000 cyangwa nayahe? Wowe mu 1800 bakize rwose. Oya, icyo ndaguha 1300. Ubu se urabona biba. None se tubona icyo ndiko aricyo kinini? Iki ni cyo kinini. Eka. Kimeze gutya nicyo kinini. Aho ya, habe, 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 iyi ni injagi. Ubwoko bw'igitoki urabura buyobewe. Iyi ni injagi. Ni injagi itarahuye n'ifumbire ye. Ibyo ngibyo urumva hari aho bihuriye? Noneho twumvikane neza. Twumvikane rwose, ariko turanagura, nabibonye. Turagura rwose. Ndaguha, ndaguha. Mbayondaga. 1800 bakize rwose. Oya. Yari ayo ngayo, kandi burya umuntu wa gatatu akijije aba akijije rwose. None se kiramba ngo. Icyo ngicyo ndaguha 1300. Ubu se urabona biba. None se tubona icyo ndiko aricyo kinini? Iki ni cyo kinini. Eka. Kimeze gutya nicyo kinini. Aho ya, habe, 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 iyi ni injagi. Ubwoko bw'igitoki urabura buyobewe. Iyi ni injagi. Ni injagi itarahuye n'ifumbire ye. Umva, nakwatse 600 umwami cyane, reka tugabane hasigayemo kabiri, birangire nta kintu. Cyatanu. Oya, ntabwo mba nguhenze. Kugereza kugira ngo. Simbizi. Igitoki ko ari umugogora. Ni aya ngaya rwose. Urantwaza, ariko murangeza aho ndi murakintwaza. Nta kibazo, ndagutwaza, nta ngorane, ndagutwaza. Nugira guhe pasi. Hariya. Ziri hariya. Rw'ibitenge. Nyura hano, ariko nyura muri aka kayira karakugezayo. Ntabwo uri parike mu Uko natekereje wa njya aho umugore akubona nabi, iyo n'uwo wo hepfo yawe. Waramutse, ariko aho ugurisha no kwigagurisha. Ndagura ibi ngibi, nibyo byiza. Ndagura ibi ngibi hano, ni 2000 bara. Utanyiba ntabwo ari bibi. Have, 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 sha enda aruzuye, aruzuye, aruzuye. Zana, ntabwo uzi kubara wa musaza we ga da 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 da. Ni 500. Yewe, ndagaruye 500 yanjye. Cyane. Nguko dore n'4000. Urakoze. Urakoze. Genda ushyira umwana mu. Nuko, nuko, nuko. Ah. Everyone needs justice. Everyone claims for truth. Justice to everybody to bring peace in our world. Everyone needs justice. Everyone claims for truth. Justice to everybody to bring peace in our world. Everywhere I need justice. Every time I need justice. Tell me truth and only truth. To know justice is for nothing. Everywhere I need justice. Every time I need justice. Tell me truth and only truth. To know justice is for nothing. One is the Abantu benshi bakomeje kwibaza impamvu twakoreye inama hano. Ni ibintu bibiri by'ingenzi, kubera ko ishuri ryacu ryigenga rifite ishami ryigisha kudoda. Twahisemo gukorera inama hano kuko uru ruganda nirwo rudufasha mu banyeshuri bacu bakora stage, niho bakora stage iyo bagiye kurangiza. Ikindi cya kabiri cy'ingenzi ni uko iyo barangije kwiga, uru ruganda rubaha akazi. Murumva ko ari ibyo bintu bibiri bikomeye, niyo mpamvu twakoreye inama hano. Ntimugire ngo ni uko ababyeyi haje bakeya. Assemblée générale ya mbere iyo bayitumiye, batumije inama ntibaze, ikurikiyeho abahari bafata ibyemezo. Mu myanzuro rero iyi nama yafashe, mu banyeshuri biga mu ishami ryo kudoda bazajya batanga 5000 bya uniforme, cyane cyane rero ku barangiza ku cya kabiri bazajya batanga, ejo bundi bazatanga 3500 byo kugura bulletin, rwa rupapuro rwanditseho amanota. Impapuro nazo zirahenda. Icya gatatu ni ugutanga 5000 byo kugaburira abo banyeshuri nyine baba bahiriwe ku manywa. 15,000 byo biramenyerewe, ni minerval isanzwe. Amafaranga 700 y'ubwishingizi, kuko ni ngombwa, hatangiye kuba imihanda myinshi n'abantu banyura mu mihanda, ubwo ni ngombwa muri utwo duhanda abantu banyuramo hano hagomba ubwishingizi. Ikindi, hari amafaranga ibindi 5000 byo gutanga ku munyeshuri ushobora konona ibintu byo mu kigo. Muze tujye kureba aho abana banyu bakorera stage. Murebe ngo nyuma. Sokerete, hari icyo nashaka kubabaza. Ariya mafaranga mwatubwiye ko numvishe ari menshi, ariko rero hari umuntu wari warayanyemereye vuba aha ngaha. Nta kuntu rwose mwazareka abana bakaba biga, noneho nanjye ko ngiye gushaka uwo muntu hanyuma nkaza abanyabazanira. Ntawe ukubwiye ngo wishyura none, kuko urabona abana ntibaratangira, n'ubundi wowe wishyura utinze. Ntabwo rero twagumye kubyihanganira. Rwose ntimwakwihangana rwose, umubyeyi rwose akaba abana bakaba biga rwose, ko ngiye kuyashaka. Twagumye kukwihanganira kugeza ryari? Ni ukugerageza ukayashaka ukayabona, umwana akaza kwiga yatangiranye, kuko natayabona ntuzirirwe umwohereza. Ni uko bimeze, nta kundi. Numva bigoyera. Ni ukugerageza ukayashaka, kuko natwe koko abana ndabakora mu ishuri. Oya, ni ugushakisha uzarebe n'abakuguriza. Muraho Saidate, muraho Agnes, stage iragenda neza? Claire, stage iragenda neza? Tati, stage iragenda neza? Okay. Umeze neza? Ihene yanjye nayo si ibiziriko aho cyo cyane bakatsina tangaza ye. Urutoki rwanjye ndabona rutangiye kumera neza. Tangaza ndabona agafumbire gatangiye kujya kageramo. Niko Nyirahirwa. Karame. Nyirahirwa. Karame. Niko ye. Yewe nibwo intebe naguhaye ibitenge by'akataraboneka. Warebye? Yewe, ni byiza koko. Akira rwose wirebe. Ariko noneho ninde wakugiriye inama yo kumpahira? Ayingira kese ko niko nagukunze nakundanye. Yewe, urakoze cyane rwose. Nibyo. Undebere ko akagwa kahiye maze uze tunamene mwabiri. Oya rwose reka nze. Ega n'uru rutoki rwanjye ndabona rwatangiye kumera neza. Yewe za nta mubanza zigira ifumbire. Se kameze neza rwose. Akira. Nuko kana kamaboko. Ese ugira ngo urugendo rw'igicamunsi rwo kuva hariya ku isoko wagize ngo ruroroshye. Nuko ngwino tumene mwabiri rero. Naje. Siko yahiye. Yahiye da. Niko Nyirahi. Ndakunda. Uriya mugabo ko ziriya ntama zizanye ntawe mubona wazimurya byadutwara iki? Abamubonye azikurura zizana hano bakaba bazi ko nta ntama dutunze, bazavuga ko zaje zivuye mu ijuru. Ko binakomeye banatubaza n'akandi kuko aho twazivanye. Siko abagore musetsa koko. Tukavuga ko arizo yaduhereye ubuntu. Umuntu uzi yaguhereye ubuntu mutora abagabo cyangwa mugomba kwandikirana. Ubwo bufite n'ubwiki. Nzazirya pe nako ndaziriye. Aha. Sinari ziriya ndangare ntarya ibyandi. Nyamara ngo ukuri guca mu ziko ntigushye. Ngushaka kuzakongoka. Aha.